Urumva Mari, nyine muri make rero ndumva ntabwo nizeye neza umutekano hano, ahubwo reka ngire wasanze twamaze no kurya, reka ko nzana amazi ukarabe intoki, tubone tuba turya n'imbuto, sibyo? Ntabwo wayiza utagize ikintu ufata. Gusa ndababaye. Oya oya, mbabarira, werekane ko nta kibazo, sibyo? Werekane ko nta kibazo, ndabikora. Werekane ko nta kibazo, tuzashaka umwanya tugaruka nabura kubikora. Gusa reka nkuzane utubuto turya. Ukwezi kumwe aho ariko urakorashyitse abanza kumera sengera urugo koko, mbega umugabo wiyoberanya. Yihangane karame mukobwa wa karame. Ntabwo kiba ugiye kurya inyama. Yego. Nari mfite amatsiko kureba uburyo wabaye umugore. Urumva nta muntu ujya duhuza nkawe burya. Ni umuntu isanzura nkamubwira buri kimwe cyose. Nanjye ntabwo nari ntuje, sinari ntuje, uzi gahunda nari mfite nyinshi, ariko ndavuga ndatuza mpagira. Aho rero ndi kwibaza se Marine ko ataza, ubu ntabwo ari kwibaza ko ameze ra? Mukobwa wanjye nari mpangayitse pe, nari mpangayitse, ubyumve ko nari mpangayitse ntaragera aha hantu. Birumvikana ariko ufite n'amatsiko cyane. Se amenya kubera kurera. Wikiri kuvunika. Ushatse wagira cyangwa dukurure n'akameza wikurura zitangiye no kumeneka za mbuto zacu. Gutya uregeye ntaribi, ntukenera gukoresha n'icyuma ntaribi ibyo ukoresha. Reka mubwire rero ndebe ko wabisengeye se? Ku mara yanjye umva ntabisengeye. Nanjye nta kibazo. Mbona yagiyeho ntaribi. Uranjijije, ntabwo nasengera ibintu mudahari rwose, ubwo birasengeye. Reka birasengeye pe. Hano se ko ari mu bana banjye. Sheri, ugiye ngwino. Nahise ngo wagiye. Ngwino tujye dusangira amani utubuto. Karame sheri. Waruze ngo yagiye se? Reka ntabwo nari namwakiriye da. Yego, none ko yagumye ni imbuto. Malene. Utubuto two mu bageni rero. Bamwita Malene. Turaryoshye wagira ngo hari isoko ry'abageni gusa. Aha, tugira ibintu biri fresh. Umukobwa wawe yaguye ahasha, subiramo, yaguye ahasha. Ahashashe. Ariko nari ngiye kubitekerezaho ngo numve. Ni ahashashe, hari ishema. Rwose. Ese nijyanye nawe ujye ku mbuto nazo. Kondera n'utubuto. Ariko Mare, nubwo zose twari tuntwaye, nizere ko yakuganirije ku tuntu n'utundi rwose. Yanganirije rwose, yambwiye. Ese yambwiye, ambwira ko rwose ibintu mwabisengeye. Buriya sinjya gushobora no gutamira, naramutamika. Ntabwo natamira. Ureba sinatamira naramutamika. Mukobwa we ariko ntajya umubwira. Ahubwo ndaje mbyibuhe muyobere. Ariko nawe nyine. Ubundi uko waje umeze ageze niko umeze. Sigare. Mare dukiranure. Ari uko yari ameze niko ameze ubu. Ariko nawe wikabya. Ndabizi. Maze ntanabyitegereze neza banamuganira. Byitegereze. Abona nta uyu mugabo. Nyako ni mwitonde neza. Ejo bundi uzasanga nkuruta mvanza big mama. Nicyo dushaka. Marene genda utuze ushyire umutima mu gitereko, nzi gutetesha kandi mbikora biturutse aha, ntabwo aribyo nigana. Ubundi urugo rega nicyo bivuze. Ndatetesha. Byose birahari pe, ibiryo kuko buriya n'Imana yarabivuze. Urugo rwiza ni ijuru rito. Urugo rwiza burya aho ruva rukagera rugomba kuba ijuru rito, nicyo kiba gikora. Noneho amprise urugo rw'abantu basenze Imana bakajya mu butayu, bakajya hehe, Imana ikaruvuga. Rukwiye kuba urugo. Ndafashijwe urugo. Nzajya ninjiramo nanjye nyine ngahita niga. Undi winjiyemo, umushyitsi winjiye agahita yiga akavuga ati ariko namwe. Nawe rwose ariko arabizi ko ari njye ugushinzwe, ntabwo ari unshinzwe. Uru rukundo rwanyu ndabona rukabije rwose, rurarenze. Ureba kandi nawe urankunda. Urwo ni rwo rugo, rwose ni rwo rugo. Kandi mukwe wanjye ukwiye kujya ubishimangira rwose, ntibikajye bibi ibya hano gusa, bigera hirya mu gikari. Ntuzi ko babuze ngo zirara zishize, ibyo ndabizi ngo bwacye zikaze. Twebweho izacu kugira ngo zirare zishya, zakongera zikarara zaka, kuko ziba ziriwe zaka muri salo, zikarara zaka hariya. Twebwe bigenze gutyo byaba ari ibintu byiza. Ubu mbese ntiyakubwiye, ntabwo mvuga ibyabaye ejo, nabwo kuko ejo nakujyanye ku mazi, navayo nkakujyana mu gashyamba. Utuntu twose twibwira murende gusa namenya ko bimeze neza nta kibazo. No ku mazi tujya yambwiye twebwe yambwiye, kandi ko bwije nuko bukeye ni ukujya mubikomeza bikomeza bitari bya bintu by'akanya gato. Ariko se kuri kundeba nabishima Unakureba nabi mbese mbere ya marene. Nta kibazo ubusanzwe. Aha marene rero bagiye kugenda. Okay, nta kibazo. Mare uzagaruka urugo n'urugendo ngira ngo urabizi cyane. N'ubundi naje numva mbisha akanarenga asubije. Oya gatamirire. Oya nisinda twe tuya twanariye nuko twasugize nye tugufashe. Ntabwo nari rwose izi mbuto uwazikurikirana nakibagirwa ko ndi mu bantu cyane imbuto za hano byo nanjye ndabizi. Ariko reka ngire ngende rwose. Murakoze cyane. Oya genda ni ukuri. Yesu abahi mpaka nuko nyiruka. Reka tuguherekeze. Bose ariko nibyo mu bageni ndabizi. Oya ndabizi icyo bashatse kuvuga ntakimenya. Kagenda rwose kandi umva. Tugerekeze. Umugeni se katangerekeza. Uragenda n'umuherekeze. Umumare yaraje ntabwo yerekeze. Ngaho nakumerekereze njyewe ngarukira hano nsubire mu two nari ndimo. Yego. Nyerekeze. Urugo ni uru kabisa. Njye nashatse abandi baranjwe ko umugore agira mu mutwe, agira rezo ararezona, kuko ibintu byose barazi ngo ntabwo namwumvishe. Ndaje mwereke. Imbuto twari twavuze ko tuzazirya ibyumweru bibiri, kirazimutegeje. Yamugije kuri portail. Igihe wagendeye mugirira kuri portail atangiye ibinyoma byawe. Cara mubwira amakosa. Mubwira amakosa n'umugisha. Niba wikosora uzikosora, niba utazikosora uzaruke. Izi mbuto twari twavuze ko tuzazirya iminsi ingahe? Icyo ni kimwe. Aha niho twakirira abashyitsi. Ibyo ni bibiri. Amagambo yose wamubwiraga hariya yose njye nayumvaga. Byose bitatu. Niba uzahinduka ku magambo n'akantu kose kabaye mu rugo umuntu ahita akavuga. Kuba njye nawe tutari guhuza none ntabwo usobanura ngo bibe itangazo. None ubireba koko ahantu bakirira abashyitsi ntako nagize nakurwanyeho, ukura iwanyu mu cyondo uri mu nzu y'amakaro ngira ngo usobanuke, none uracyari impfunyitse ubwa reba igipira ubwabyo bava. Ikindi cya kane, njye nari nakubwiye ngo ku rutonde rw'abantu udashaka marene arimo, wabyumvaga? Kumbi uyu munsi nabikubwiye mufitanye gahunda, none nanabimenye yaje wamuhamagaye. Ku rutonde ndashaka uriya mugore simushaka, ntabwo mukeneye hano muri uru rugo, we na nyoko. Mbega izo nshuti za bugufi zaza. Akwita mubwiye sibyo? Amakosa unshinja yose ndimo ndayumva. Ariko ariko uruhande rumwe ntabwo ari amakosa. Uruhe ruhande se? Marene ajya kuza aha ngaha ntabwo nigeze muhamagara. Kuba yahanyura akabatirwa njye gusuza abana banjye nta kosa ririmo. Icyo ni cyane. Sibyo? Geza aho. Ikindi kuba bamaze kumbwira ngo ntabwo umukeneye yaje nkanabimubwira. Hano turi impande zingahe? Se ebyiri. Mbega uravuze ngo muri uru ruhande ni ikosa, ariko muri uru ruhande ntabwo ari ikosa. Uratangiye. Si byose ngo mu rundi ruhande nta kosa. Mu yandi magambo uruhande rw'umugabo ni ikosa. Mu ruhande rwawe nta kibazo. Oya wikirizariza. Ngaho mbwira. Ngaho mbwira ma. Mbwira, ngaho mbwira. Mbwira ukuntu atari ikosa gutangira kwinjiza abantu nakubuje ga. Uratinyutse urankubise. Kambabarira basi. Uratinyutse urankubise koko. Kambabarira basi niba wumva ngo wowe ubusa. Asi ni umugabo nasabye cyangwa nuse ubabajwe n'imbuto ariye. Ubabajwe se. Ntabwo ari isezerano nasabye Imana. Chere wirira. Gerageza ufungure ubwe aho kugira ngo ufate umwanya wo kuboroga, fata umwanya wo kwifungura ubwenge, ugire ubwenge. Urumva, wunguka ubwenge. Do. Ese ibintu yasize hano n'ubu biracyahari, ntuzi kudebarasa ukuri ibintu ku meza. Nse ndatinda kubyandura. Kuraho nyine. Turambwira nawe. Kuraho. Kandi uko ugiye ubijyanye sinongera kubona hano. Ureba aho urara nanjye ndarara mu cyumba cyanjye. Urumva? Moshenzi gusa. Isezerano rega ngo isezerano nyine isezerano no kwitwara uko wiboneye ngo urukungu ari isezerano. Genda. Kandi nzamuka numvishe hanze aha ngaha bavuga ko ujya ukubitwa. Ha! Nzatangira ubwo. Hano ryamira mu cyumba cyanjye. Ararukwe.